bumvaga amafaranga menshi ari mu mucanga bashaka gukora inyanga rituma azajya aruhukira mu mifuka yabo hazagera n'ahandi bigere n'ahandi bizajya kugera 2025 hasigayemo abakozi nyabakozi impamvu nende kubwira ngo yufite makuru menshi tubyumva nubwango hari ahantu nge ndi kubonamo ko Amerika yaganiye n'u Burusiya nge nibyo ndi kubonamo mu Rwanda abantu bari muri njyana simpamya ko bafite power yo gukora inshingano baba bafite muri njyana Nkuko mubibona rero abadukurikiye mwese turi kuri Ezra Boutique Hotel na hantu hari service nziza nkuko mu mavideo muri kubibona hari ibyumba mushobora kwagera mukaba mwahacumbika mu gihe runaka hari n'izindi service zaba ingenzi kuri mwebwe icyo nabarari cyane no kuza muhagana ni hano hafi uciye kuri Remigo Hotel urahagera cyangwa ugaca no kuri Convention Center ni hagati aho ngaho ubundi ukabasha kunogerwa na service bakugezaho nitwiringe imana patience ariko kuri screen zanyu murimo murahabona Apotre Mutabazi kabarira kunze kugaragara kuri YouTube channels zitandukanye ariko ntago twe tugwerutse kuri Connection TV ngwaye kaze kandi ndakuramukije murakoze ku mikaze amakuru cyumeze neza na mahoro nari maze imisi ndwaye gripe nta kibazo nyuma na malaria irantwika ko twari gripe ntituzivuza malaria ntituzivuza turabitegereza bigakira oya nari nzi ko malaria ufata twaragiriwe bwo harabantu arabateza imiti donc yufite resistance mu mubiri nyinshi hari ibintu wirinda guhituha imiti kuko iyo bihaye imiti ejo bigusaba indi miti noneho ukagenda uva kuri ntuzimwe ujya kuri ntuzi ya kabiri ukazarinda ugera mu bushori shori bya bw'ama specialite so rimwe na rimwe rero ntago wabwira umuntu ngo abikwiganemo ariko nawe uri yumva nyine ukavuga uti nindemba ndajyayo ariko nk'urugero nk'ahanga ku muntu wameze gutya nubanga kuba ngo marara yagutwitse nta nubwo warigeze wumva warwaye gusa nyine abasirikare b'umubiri baba bararwanye n'ubwo burwayi bushakuza none bigaprovoka umuriro ukagutwika gusa tu wowe ubwawe nta kibazo uba wagize ngo umwe nta kibazo ugire ahubwo wowe ujya kubona ukabona urahiye tu donye n'ubwo n'ubwa ngo ya ntambara bereye mu mubiri ya ibyatsi byahababarije ariko nyine nta kibazo ariko mutabaye ibintu byo kumenya njya numva nta kantu umuntu yavugaho ngo ubure kuba utagafite amakuru ibi bintu ubukure ntago nk'ibyo mvuze ko ari iby'ubuvuzi si mbivuze nka expert wabyo ufite hakantu ushobora no gusanga ibyo mvuze atari byo ahubwo ifite impano nk'iyanjye niyo uvuze ibintu bitari by'abantu hari igihe babyemera bituma rero ibintu udafiteho ubumenyi wirinda kubivugaho kuko ufite muri wowe umwuka cya spirit yo gukumvinsinga abantu so kurundi rande ariko nuko nkunda gusoma iyo umuntu akunda gusoma agira ubumenyi kuri sije nyinshi yapfa nk'umuntu ukunda gusoma no gukunda gukurikira amakuru iyo ukunda gusoma ugashaka ubumenyi ku bintu bitandukanye ariko nanone ugakurikira amakuru kaburi update taraho ngaho meze nka kadavure cy'isiriki ukabufite n'ubwonko butekereza bwihuse kunaviga muri amakuru yose ugahita ubasha gusesenguramo ikintu nk'urugero umuntu yohereje muri groupe WhatsApp ngo prigozine ngarara afashe umusiko ndamwandi cicika bataguseka ibyo binanaho biba hatari ko amakuru ndamwandi amakuru biba yaretse so wena mvumvuye nkokora ko ngako nkakomojeho ubundi biriya bintu biri hari yabimeze bite bitangirana n'abaperezida ba Afrika bagenda bakabagagenda na gari ya moshi bakagera muri ikirene bakaba bakwiye bakasa nabo baciye amazi cyangwa se basuzuguye ndashima Imana kuwacu atari arimo ukubona igihe bimbabazi iyo usuzuguye perezida wa Afurika uwanjye arimo urakoze kubivuga yari abandi ndavuga nti nta wamenye uzabikuganirizaho ibyo bintu ntansuzugurira perezida wanjye gusa musuzuguye imbere birambangamira ariko nawe ntago nta usuzugura zikarimo buriya abantu bayoboye isi iyo bahamagaye perezida wa Afurika babanza gucunga ko perezida wacu atarimo hari ibintu utavuga perezida wacu ahari nabo baba babizi so rero barareba akabwira ati bwatarimo kwagura gutya na gutya na gutya aho ndi Apotre kuri akuntu twabonye abaperezida ba Afurika cyangwa nabo bahagarariye bava muri Ukraine wa Ukraine ameze nk'uberetse ko atari interese
nibiganiro by'amahoro kandi byo byari bajyanye kuvuga ati mwaganiye kwemeranya ariko bageze kwa Putin ubona we bimeze nkaho iki gitekereza ataki sunika kure mukanya bati Prigozine ngo se yamuhaye miliyari 6 n'ibice 2 ngo za amadolari abantu batazi ko muri Ukraine Uburusiya burasa miliyoni 900 z'idolari ku munsi umwe burazirasa eh donc ama comprobore kwa agaciro kama agaciro kama sasu bakoresha ku munsi miliyoni 900 z'idolari kuya mwumva uburyo urugamba ruhenda bivuze ngo ni a peu près 1 milliard ku munsi bivuze ngo nibarwana umwaka ni miliyari 335 babarwanishije mu mwaka umwe ariko il faut voir kampani muri Amerika zicuruza intwaro nizicuruza amavuta zungutse miliyari zingahe zungutse miliyari zishobora kuba zigera mu 10 ziyongera kuzo zari zisanzwe zunguka mu mwaka ushize bivuze rero ngo no naga ari miliyari 10 zungutse trillion 5 hafi 10 ubwo ni ari ubwo trillion niyo billion niyo twafata ni miliyari 1000 none barashe miliyari 400 kuri side imwe mu mwaka no kuri side indi wenda tubare ko barashe miliyari 400 mu mwaka ubwo ni miliyari 800 zose ziteranyije zigiye muri iyo ntambara twirengayije abapfiremo b'abasirikare ibyo byo mu buryo bwa kinyamwuga sinzi uko bakontabiliza izo perte ariko barashe miliyari 800 binjiza trillions 5 z'amadolari bayize ngo iyo ntambara apfa guhagarara mu mezi 3 kuko kari intambara wundi karikira mu mafaranga intambara urakarikira ngo ko basohoya aya mafaranga barinjiza yahe bivuze ngo rero iriya ntambara iri gukora business iri muri business cyane ku buryo ariko ku rundi ruhande bageze igihe bashaka kwihagarika noneho ubucuruzi se ntago nanone yabaho imyaka 100 birumvikana na covid yagize igihe hagarara ndoko ntago nanone hari ubucuruzi ku y'ubucuruzi ukora ukaba uzi ngo ntugomba kurenza aha naha uharengeje noneho byabyara ibindi bibazo nukubara nukuyakubita wabonye ko na covid yashushe naho isimbura nari ntambara wagira ngo intambara yo muri Ukraine compra rya mbere ryarashe covid itipfa wagira ngo byarasimburanye kimwe cy'isano iri hagati ya birabiri cyasohotsemo ikindi cyinjira ko ndibuka ko ibyo mu Burusiya bigitangira na Ukraine nibwo ubupfukamunwa twatangiye kubukura ku minwa so twikomereza bya bintu bihurira he barimo ibintu byinshi bivanze impamvu nandi kubwira ngo iyo ufite amakuru menshi utubyumva nubwango hari ahantu nge ndi kubonamo ko Amerika yaganiye n'u Burusiya nge nibyo ndi kubonamo bawangiye intambara tugiye kuyihagarika ariko twe nka Amerika twemeye ko Burusiya mutsinze intambara ariko nanone mu maso ya rubanda ntidushaka ko muduteza abantu nka neto ababizi bose bari bazi ko muri kurwana na neto yose kuko intwaro zose neto yose yohereje intwaro n'abasirikare n'ibiki byose nubwo bitabaye rugamba ngo wenda abasirikare bamanuka ariko intwaro zazanaga n'abazikoresha bavuga ati rero bigiye kumera nk'ari rasha isabye ibiganiro abaperezida bageze kwa Ukraine ati nge se murambwira ibiganiro ni nge wamuteye bageze kwa Putin we ukabona ari kubakira na yombi ndumva ni nkaho na message muzanye nge Putin ndi kuyumva Putin rero bashobora ko baramushyire kuri table mu busesenguzi bwanjye ati icyo ushaka ni iki icyo nshaka nuko Ukraine itazigera hirahira nkuko umuntu yibagirwa ibere rya nyina yibagirwa kujya muri neto bati icyo turakikwemereye uduce twose ni ya nexijeho nafashe nta uzatunkuraho icyo nacyo turakikwemereye ari kugiye kujya kumeza y'ibiganiro ibyo ubizi kura bihabwa ari kujyeho ari nkawe ari wowe uri gusaba ibiganiro undi ati none se ngomba gushaka ikintu tubeshye isi ni iki kiri bweme nafashe Kiev ni nkaho nayifashe abantu bari bubone mvuze ngo nshatse ibiganiro barumva logique ari iyihe garagaza ko ufite ibibazo interne ibintu byose biri kuba bikaba garagaza yuko kubwa impamvu z'ibibazo interne ufite udashaka gukomeza intambara bityo ushaka mujye ku ntebe kukomeza ibiganiro ariko ikikwereka yuko intambara zaba yayitsinze erega Amerika imenyera ibintu byo kujya Vietnam n'uyu munsi bakora filime ngo Vietnam barazicucumye ariko Vietnam barabatsibaguye barabahonze aho byo so nuwangoro iyo ifite ukuntu yibona bigiye kurangira nabi yiratira neza idasebye ariko ibize neza kwatsinzwe
urugamba ari abantu numvise hanze bavuga ngo ari kunga ba perezida ba Afrika bajya kunga ba perezida bira bihugu babagaya bari ko baseka abo ijisho ryabo rya ubagaya ntago azi politique irimo ubagaya ntago azi politique irimo yavuga ko ari nko kwigiza nkana kujya singusobanura se cyari kirimo nugushaka gutangira ibintu byo gushyira uburusiya kumeza ibiganiro ari bwo bubisabye none uburusiya nabwo bugahita bukore karita bakavuga ati none se ni gute natwe nyine tuzabicana mu mucyo turagaragaza ko aba perezida ba Afrika twubaha babidusabye natwe tukareba n'ibibazo bihari internet tukavuga ngo nta mpamvu yo yo gukomeza kurwana reka tuganire noneho rero hariya niho Prigozine Ignev Prigozine umuntu wari umutetsi atekera Putin umutetsi se yafashe Moscow mbaye utazi na SF FSB ukikora ntago wayobora Uburusiya utazi FSB ukikora FSB ni iki FSB ni ya simbe KGB FSB ni urwego rw'ubutasi rwabo rukomeye cyane rushobora kuba runarutase ya kwisi cyangwa se zirahangana urwego ruhangana na Seya ntagara urwego none Prigozine se gutsinda intambara bituruka ku butasi ufite Prigozine hari ubutasi agira ntiyakoreshaga amakuru ya FSB se none uzubwo yari kuza gutera akoresheje ya Seya kame mu ntari ibintu bidakunda yari afite abasirikare 25 urwanda ubwarwo rufite 32 ingahe nubwo ngo rero ntago yanakata ku Rwanda so umugabo makeya ntabwo ntago biriya bintu byari crossibre ntibyari ukuri cyokoze ngo hari miliyari 6 n'ibice 2 ngo Prigozine ngo Seya yamuhaye ngo kandi ngo bari kuvuga yuko ngo Seya ngo yadekaraye kaye amafaranga yayobe wirengero ryayo ariko ngo ibyo byose ni ibintu biba biri hanze aho ariko iyo ufite amakuru menshi ntago umuntu yakubeshya ngo Prigozine agiye guhirika ubutegetsi urabona icyo tunagikomojeho kubera ko twemo tuvuga ku bijyanye na potential ukunze kugira amakuru menshi yemere nawe ngo Prigozine ngo agiye gukura hari tutaye twajya no ku kintu nyirizina na guhamagariye ngo tuganire harandi makuru ngira ngo nta mwanya munini cyangwa se igihe kinini gishize aya makuru agiye yaba Prigozine yaratanye ikibazo na Putin ntiyari kujya kwa Lukashenko ntago wajya hari ahantu wabo kuko ni inshuti magara Lukashenko na Putin so bibiliya rero ni umupango na gakino kari kakinwe ariko ntekereza ko no mu gakino kakinwe imbere na gakino gahishwe mu kandi gakino ntagara gakino kamwe ibyo twibwira ko twasobanukiwe nta ahubwo niho agakino kagiye kajya kuba gakino ikigamijwe muri politika turavuga ngo ino faut pas sophie aux apparences ukuntu ibintu bigaragara iyo uri kwanaliza politika ikintu cyambere uko ibintu bigaragara siko biri ibyo hamere cyane uko ibintu bigaragara siko biri ubundi iyo principe wamaze kuyumva muri politiki ushobora gutangira no gushaka kumenya ukuri kuri muri politiki kankubaza ikibazo kimwe nshingiye kuri icyo wari uvuze wamenya amakuru y'urukiko rw'ubujurire rwo mu Bwongereza rwamaze gutangaza ruvuga yuko icyemezo cyo kohereza abimukira cyangwa se impunzi ziva mu Bwongereza ziza mu Rwanda ngo cyaba kinyuranyije n'amategeko ayo makuru wayamenye amakuru yangezeho n'inyandiko OGS yasubije nayibonye yanditse neza cyane kandi isobanura ibintu uko biri ikibazo rero nashaka kubaza aho ngaho ni iki ibi bikorwa biri kohereza abo bantu baza mu Rwanda bira bikorwa by'urukiko bira tubyite politique biri muri politique mu Rwanda mufite demokarasi consensuelle ibibaye abari ibinyakura kenshi mu bindi bihugu ari demokarasi confrontationnelle ibintu byose biba biri politique ibintu byose bari politique umudepite ashobora gukora ikintu agira ngo yibonekeze ko yishakira amajwi manda zabo ziri hafi kumudererana ati ejo bundi tuzajya gushaka manda ngiye kujya ku Rwanda wenda mvuge nze kumva yabyuye ibintu bya raporo zo muri Congo n'ibindi nk'ibyo ngibyo wari gushaka gukora akantu gatuma agaragara kuko hano mu Rwanda tutabimenyere tuzi ko hari ubundi buryo dukora ibintu byacu ntago wumva ibyo hari igihe wanariza nabi igikorwa cye kuko wewe uri kubitekerereza nkawe yabikoreye mu Rwanda mu Rwanda ntuzi ko na meya yavuze ikintu abari wo mu rungo wo kugera kuri presidence hariya perezida avuga ikintu meya akamuvuguruza ati reka akana muridikiriza muri media akavuga ati aho perezida wacu yarasaze ariko iwacu ntago tubizi siko tugenda sinako twubatse ibintu sinako constitution yacu ibivuga noneho urabanza ugasobanukirwa hariya bakora ibintu byabo bate iyo ushaka kumva ibintu so
banze twumve iki ngiki. Rishi Sunak ndahera aho ngaho nubwo nari guhera mbere. Rishi Sunak ajya kutsindira kwa PM havuyeho umudamu wari umazeho iminsi 45 imba mbyibuka neza. Rishi Sunak agiyeho ijambo rya mbere yaravuze ngo kubijyanye nabimukira. Uko muri Amerika iri kwiyamamaza ugomba kuvuga kuri immigrant na borders. Borders security. Umutekano ku mipaka. Aho witwa Ron DeSantis ari kuvuga yuko bari abantu bajya kubyarira bagahita bahabwa ubwenegihugu ashaka ko bizavaho. So buri wese avuga kuri border. Utavuze kuri border ngo uvuge ku bukungu donc hari point ubugomba ku kuvugaho ku buryo abantu bavuga bati ni wowe dushaka. Nkuko mu Rwanda uje kwiyamamariza kuba president utakorenga ikibazo wenda cyo vanga Kongo ntugire imbisano umenshoninga Kongo ntanubwo mwaba mwiyamamaje ku ruhande rumwe nje niko mbibona kuko biba biri muri issue ziri major kuri icyo gihugu ya ari issue ziri major kuri icyo gihugu noneho hari rero mu Bwongereza naho ugomba kuvuga kuri immigrants urabavuga hiki kandi so wonyine no mu France n'ahandi atandukanye none by'umwihari ko kuva bava muri bakuba bakora Brexit basohoka muri in European ikibazo cy'abimigrant cyarazamutse kirapanda cyane cyane ari abimukira abaye benshi niba batarimo politique kuki bavuye muri in European bagahita bagira abimukira benshi se erega biriya bintu by'abimukira hazamo no gucuruza abantu none se utekereza ko aba bacuruza baba batari muri abo bantu bayoboye nyine muri ibyo bihugu bafitemo imbaraga nyine muri ibyo bihugu no muri za parliament bafitemo urwo rubaraga so noneho rero iyo hari ikintu giye gukora kikora kuba immigrant hari abantu bamuhagararanye bamwe badashaka kugikora kubwa impamvu za business bagifitemo biraza gura none ninza kuganira wenda ku bintu byarutsira umva ngo bacukuraga imicanga ngasanga n'abayobozi bari barakoze company nabo bari baje ukabona ko harimo wango ni confidentere ikintu muri kukidiringaho ariko hari umuntu ugicururizamo hagati muri mwe kandi kandi arimo bafata imyanzuro nawe so noneho rero Rishi Sunak yahise avuga ngo ikibazo cy'abimigrant nzashyira imbaraga cyane muri UK Rwanda policy icyo donc we igisubizo yarafite nka Rishi Sunak ni icyo ngicyo cyo kuhandoringa ibibazo by'abimukira akabicisha muri diru mu Rwanda akirahira nicyo yese avuga ariko muri no minsi biri kuhihwiswa yuko Starmer ubwo mvisho ari we ubuyoboye riri yashyaka ubundi itajyaga ritsinda riya ry'abakozi kuko ubundi ryatsindaga n'iry'aba conservateur noneho rero ry'abakozi bari kuvuga yuko rishobora kuzatsinda amatora ata kubera iki nyine ubwo ari je power basket ikava muri mu bakonservateri kajya mu ba rebora nkuko ari ya muri Amerika igiva mu ba democrats kajya mu republican birahurira he na nibi bya rero uko kuntu abakozi barimo bagira imbaraga bagomba no kubanza bagakasa programu z'abakonservateri bari bafite cyane cyane bahere kuri ibyo by'abimigra kuko ni buriya bashobora no kubyanga kuriya bashobora kubyanga kuriya cyangwa se bashobora kubikasa kuriya bamara kubikasa mu bujurire bakavuga ko bitewe bitemeye n'amategeko abo bakozi bamara gutsinda amatora ejo ukumva diro baragiye barayigarura aho rero niho uganiye bari gukina politike zabo nari ngiye kukubaza ikibazo kivuga ngo bira bintu tubone ko atari byo ko ari umubwije ijambo rivuga ngo ibyo politike ikora tubonesha amaso n'abantu ikintu bashingiyeho cyari kivuga ngo mu Rwanda hano ari safe bakoreza aba immigrant nicyo cyonyine bagenderagaho kandi nawo mwanzuro bashyize hanze kuvuga ngo ntabwo ari ahantu hizewe kohereza naga ari cyo kibazo bo bari muri politike zabo bari bakeneye yuko bitagerwaho noneho rero mu kutagerwaho naho niyo nzira bagomba ese ubundi kugeza ubu ntacyo bipfana no kuba hari safe cyaha atari safe nese urumva aho ni mu busesenguzi bwawe gushimbira impamvu no kubyara igihe cyo kuba babihimbye impamvu reka rero turebe leta y'ubwongereza niba urukiko rwabyanze bwatanze umwanzuro kuriya ubwongereza bwo bushobora kuba bwajurira kira
cyakemezo bafasha ku buryo ku bantu bazi separation of power ikunda kugorana muri Afrika kubera ama realities zacu nta niwo mbigire mi inama ngahite yigana abazungu agahugu umuco nakando wako wese agira realities ye nta rugoro yoborerwa rya mu rundi nta nuri yoborerwa mu rundi rwigano rwantuza rwamaza abana b'intuza mu ntuza amambo kwigana abazungu nitumara kugira ubukungu nk'ubwabo n'ubwonko na civilisation mu baturage bacu nk'iyabo wenda twazabikora ariko sinona ha hari icyo bita separation of power executive na judiciaire na parliament rwose buri rwego ruba rufite ikintu rukora kwarwo rugakora ibyarwo rugahangana n'urundi beze ariko bose bahangana baciye mu itegeko n'ibindi ngibyo ngibyo impamvu babikora bikabakorera nta FDL babafite nta bo hari urwego bagezeho bo baba bahanganisha ibitekerezo n'amapolitiki by'umwe ariko bafite system iyobora igihugu itarari amashyaka mubona buriya muri Amerika haba system itari abademokrate itari n'abarepublike buri shyaka iyobora izo ahubwo iyobora utwo dushyaka uko ari tubiri buri shyaka rigomba kugendera muri iyo system nyine hari abantu bayoboye system bo batimona mu bademokrate n'abarepublike bo ahubwo baha umurongo utwo tubiri none usanga muri Afrika ishyaka riyoboye ni naryo system biri rero biba bigoye kuko iyo ugiye kwataka iryo shyaka ugiye kwataka system iyoboye igihugu kandi iyo watatse system watatse igihugu niho bigorera hari yaho ushobora kwataka ishyaka ariko system ikaba ikiri intact ya system ikanakureba ikavuga ati turabona ubashije nyura muri iyi nzira tuguhereza ariko ibuka ijambo Donald Trump aherutse kuvuga bari bamukoreye indictment yarivuze amaze nk'ubabaye cyane yaravuze ngo the deep state have decided ni ijambo yirikodinze kandi ubona ko yicaye ahantu hamwe anavuga ubona adashaka byano by'umwiyemero we yabigabanyije ngo the deep state have decided to put me down riya jambo ryo ryitwa deep state ntago ari abademokrates n'abarepublike ni abagabo bafite imisingi ya mwamba y'igihugu ni abakire se ubwo ngubwo baho ni bantu kibashyirwaho nani akenshi abari sisiteme z'ubutasi kongeraho n'abakire abari sisiteme cyubakitsa ukuntu akenshi abo bantu bari muri iyo deep state bakunda no kutajya mu myanya y'ubuyobozi cyangwa se akaba afite mu mwanya ari kutamenya udahambaye ariko afite power ku buryo n'abafite imyanya iremereye bahura nawe bakenda kwiruka cyangwa se bagomba kuko niwe doko sisiteme iyoboye igihugu cyangwa icyo bita deep state ni ikintu gikomeye cyane so impamvu rero nawe mbivuze hano ni nko kuvuga ngo tugarutse nari mu Bwongereza ubigarutseho narindimo nkubaza uburyo bishobora kuba urukiko nkibaza niba Ubwongereza buri buhagarike icyo bwifuje gukora hariya Ubwongereza hariya wivuga nk'Ubwongereza Ubwongereza keretse ugize access ku byo deep state tekereza naho kureba iby'amashyaka ari gukora bino ni game y'amashyaka na rero twa ntago twabimenye kuko kugeza ubu turi kubona ariko niya ibihugu bifite inzego zishobora kumenya ikiri mu mutima wa deep state icyo noneho batekereza uvuye kuri ibyo by'abashaka amajwi n'abari gushaka gukwensa andi mashyaka kugira ngo babashe gutambuka muri polls kuri bo ntacyo bitwaye kuba ubutabera bwavuguruje executive mu gihe muri Afrika bibaye twava mu scandale yabaye uretse ko narutsiro byabaye sageze ngo ni politike ni politike nyine so hariya rero government yemerewe kujya kujurira muri kimwe cy'ikirenga nwango nyine bari bazanye iyo gahunda kuko ariho bavuze ko ibintu bya irigo immigrant bashaka kubihendura ingira muri diru n'u Rwanda kandi akaba ari cyo kintu bizeje abaturage babo barakomeza none barabangamiwe barakomeza bahangane kuko Rwanda rwo ntacyo rurwanira rwanda ati niba mukeneye gukemura ikibazo dushobora kuba muri Rwanda ko ariko Ubwongereza bavuze ngo ntitugikeneye uyu murongo Rwanda ntacyo duhomba bivuze ngo Ubwongereza ntabwo bwashyira kubona umuti w'ikibazo kibazengereje kandi basangiye nk'abantu bahuriye ku Burayi baragisangiye
na za Danemark zari ziri muri diru nkizo ariko bishobora kuzagira gutya nyuma y'imyaka 30 ugasanga ni ibintu basigaye bazu mufiririzo basigaye nibindi bihugu na za ecosse na za bose babaza se buri yo bagafata nibindi bihugu ahubwo tukababera nk'urugero ugasanga ejo bagiye no kwa badumbu yababajyaniye abantu so mu byukuri ni process muri politique ntagari ijoro rimwe ngo birabaye ariko nanone kubera ko biri ibintu bya human trafficking birimo abanyembaraga benshi mu burayi ntabyo nabwo ari ibintu byoroshye ni urugamba rukomeye kuko bo bari kubarira mu binyacumi bya miliyari y'amadolari uvuze ngo noneho nimujyana abambere se nabandi bakagenda none tugasigara uburayi nta irego immigrant numukibuzamo kandi hari ababicururizagamo hari umuntu wito utangira kuvuga ati ndakoresha imbaraga zose reka tubitega amaso ngo tuzabone kizavamo reka noneho twinjire mucyo nahoze numva usa nk'ukomoza wo mukanya twigire irutsiro aka karere twageze gutya tubona inkuru yuko komite nyobozi yose yasheshwe ayo makuru yakugezeho ukimara kuyumva amakuru wa yakiri buti bo cyambere nuko bigenwa n'itegeko iyi tegeko ryabigenye nuko riba ribona ko hari giye bishobora kuzakenerwa ariko amakuru yangezeho nanabikurikirana cyane kuko yo numvisha ari umuntu mu murenge cya mukagari cyangwa mu isibo watakaje umwanya mpita nambara ikote ryanjye sinzi impamvu ryambara ujye mpita ndyambara nanjye sinzi impamvu nisanga naryambaye mpita nambara ikote avuga nta wamenye ese ko tutazi ugiye kuba umwataka kuri uwo mwanya munyarwanda wese ni umukandida wo kuyobora Rutsiro ubu ngubu ariko harya hashyizweho muri ndwa yagizweho agateganyo yahoze ari vice mayor affaires economiques Rulindo ahavajya muri Minaloc gukoramo so yabaye yaragiye kuba ahagaze aho ngaho mu cyuho mu gihe ari gutegurwa ayo matora aha rero nagira ngo umbwire n'ubwa mbere bibagiye n'ubwa mbere nabyumvise hari bigeze biba ko akarere ntekereza ko mu Rwanda n'ubwa mbere tubibonye nubwo ntari kwibu oya Gicumbi hakundaga gukurwaho umuyobozi gusa ariko ntabwo ari inyobozi yose bigeze no kuduha umuntu w'umunyamakuru rwose atuyoboraho nk'amezi atatu cyangwa icyumweru kimwe kandi nawe uri Gicumbi di ndi umunyagicumbi hariya hariya rero kuba byakozwe birumvikana kubera ko hariya hari imari bita umucanga ni wo uba mu tundi duce bakakubwira umucanga wowe wumva umucanga niba bavuga umucanga ari wumve zahabu uti gute umucanga ucuruzwa Kongo hariya ku buryo bana ukoreye icyombo n'icyome n'iki gitwara umucanga ubwo barawufata bagashyira mu bwato ukajya muri Kongo donko Kongo hari ahantu hari umujyi munini wubatswe n'umucanga uva mu Rwanda udashobora gushaka y'umucanga ngo uzawubone niyo wateka ibere gashya ni imari iva mu Rwanda ni imari rero ikomeye cyane itagibura umukiriya ihorana umukiriya ihorana komande kandi icuzwa ku mafaranga menshi ubu si imari igeze mu karere ite kuko umucanga ugiye mu karere ute ubuyobozi bugiye gukora business bute ku Rwanda rumwe nimba harimo amafaranga ubwo ruba rwabonanye kandi ushobora no gusanga uretse no ku mucanga urimo amafaranga atari na hatarimo na mu karere ari naho hantu harimo amafaranga hanini ibindi bisa naho bitarimo amafaranga hari uturere burya nka za Gicumbi n'iki utagiranya na za Musanze na za Rubavu uturere tuba tutarimo amafaranga en general nka Gicumbi uretse wenda za Green Gicumbi donc projet za leta zigenda ziza amatarasi n'iki ariko aho bahakuriye inkambi Gicumbi ntabwo bifite ibintu biraho bitanga amafaranga bya economic byinshi rwose ntago birimo nuko uzakora inyigo mu buryo butandukanye ariko nta bihari cyane so ntago urabyo kugira ngo ni Ruhengeri usange kirayi cya Ruhengeri mu kwezi ngo manza baracuruzagamo miliyari z'amanyarwanda zitari nkeya ndumva amakuru ariko yambwiraga mu kirayi honyine wajya mu kintu ugasanga muri kinigi ugasanga amahoteli ugasanga so biratandukanye rero hariya Rutsiro ushobora gusanga n'ubundi wenda hari iyo gaze metane hagahetazaho uwo mucanga ariko ugasanga umucanga uri muri secteur zizana amafaranga ku buryo bashobora kuyakubwira ukumva amamiliyoni magana cyangwa na miliyari kinjiramo rero icyo gihe numvishe ijambo rya minisitiri wa Minaloc barimo bamubaza ati ko byagenze kuriya navuga ngo mu gusubiza yabaye nkuba evasif cyane cyane ariko aba yabaye ati ikinyarwanda cyiza yasubije nk'umuntu swate uzibike
cyangwa se dafite cyane abiziho cyangwa se uziko umurongo hararo kutagira icyo atangaza kuko bamazaga ati ni arabiya namubazaga kuri telefone bazize iki ne kumva ntaga gisobanuye n'ubundi ari kuvuga icyanditse mu ibaro bakanamaza ati cyangwa bashatse kwigwizaho imitungo ati bananiwe inshingano mu nshingano harimo guteza imbere akarere no iterambere n'imibereho myiza donc asubiza bya ni biri muri muri documents bahakaze nk'umuntu bashinzwe ariko ntiyagira mu buryo buri detailed ariko nabyo ni byiza kuko hari giye bafite izindi nzego bireba kandi wenda kagenda avuga ati ibintu bizagenda bisobanuka ariko ikintu gihari naguhaye wenda sinzi nimana gwahaye link ariko nayiguhaye Swakim kuri Twitter ye hari amakuru ubona yuko tayarenze ingohe no kuvuga ngo kubera amafaranga ari mu mucanga ngo ari yitwaga haryango ni wa Baraka ni wetse gato ndebe ndumva ntago ndimo ndahita nyikuru neza hari company reka dukoreshe iryo jambo hari company yacukuraga mu mucanga bayise naho ngo riza visit ya wa Baraka hari ya mbere yabikoraga bavuga ko yabikoze nabi nimba yabikoze nabi cyangwa itarabikoze nabi iyo muri politique bavuze ko ibintu wabikoze nabi niyo utabikoze nabi hari ibyo barakoze nabi iyo mvuze abantu barayumvishe ni politika si ngombwa ko ibintu babikoze nabi kugira ngo bavuge ko babikoze nabi hashobora no kuba harimo impamvu z'uko udakorana n'inzego hashobora kuba harimo impamvu z'ibindi zitandukanye ubwo bibuke rya jambo ugeze kutubwira ngo muri politiki ibyo tubona ntabwo ari byo tubona haba hari ibindi noneho tuvuge yuko gusa abareberera abareba babonye donc iyo sosiyete atari igomba gukomeza gucukura umucanga ariko reka banabibone gutyo ni mu gihe kuko bigaragara ko maguye zijemo zajemo nyuma zari ndi verisiyo ya maguye ariko na mbere maguye yari irimo rero ikintu cyose kirimo maguye kuba bagisesa cyaba cyambura isoko nge ndumva biri mu nyungu z'igihugu n'abaturage iyo ngiyo uvuga ni imwe bigeze kwandikira guverineri bamubaza ngo agire icyo avuga kuri sosiyete yahawe gucukura muri kariyeri ngo akayibuza gucukura ariwe ntago hinjiyemo neza guhagera ariko iyo rekamere kuri iyo sosiyete none iyo sosiyete ngo yari igizwe n'abantu batatu none abantu batatu nawe iyo sosiyete ngo yarahaye sous-traitance uriya muntu noneho byaturukiye wasasa uri kumva icyo kintu sosiyete yakoraga nabi ariko n'ubundi siyo yabyegizekitaga uwabyegizekitaga ngo yabigeze gataka by subcontract sous-traitance noneho bagiye kuba ngo bagiye kongera gutanga iryo soko abari we nguza kuri tsinda bigaragara yuko ari tsinda atsinze wa wundi wari warabimuhaye ngo abikore ubwo wenda n'abandi baje simbizi gusa ikintu cyabaye nge mbona hariya babiseshe cyangwa se babonye biseshwe babandi babyungukiragamo kandi bari muri leta bari mu nzego zifata imyanzuro mu karere none bahita bavuga ati tugiye gufata uyu muntu n'ubundi yari we muntu wacu wabikoragamo none wango babikuye kuri iri zina reka tubishyire kuri indi zina muntu uko wabikura kuri mutabazi ukabishyira kuri kabarira nicyo bashatse gukora none babandi babirebeye kure ko birimo amanyanga bati semwe murabikura kuri mutabazi mubishyira kuri kabarira tuyobeye ko mutabazi na kabarira ari umuntu umwe kandi stili biri mu manyanga reka mbyite deep state ya Rutsiro erega hejuru yiriya njyana mubona hano niho hari deep state sasa mu turere naho harimo deep state iyo uri kuvuga muri Amerika na yose ibi bihari cyane cyane ndagira mbabwire ngo mu Rwanda abantu bari muri njyana simpamya ko bafite power yo gukora inshingano baba bafite muri njyana power ibifitwe nabandi bantu power gute mu bitekerezo bikenewe cyangwa mu buryo bundi power ni ubushobozi umuntu aba afite bw'uko ikintu cyose ashaka gukora cyakoreka kabone n'ubwo rimwe na rimwe kikanakoreka imbaraga iguteye kugikora utabonye muturutseho narategeka bagategeka donc ni wangu umuntu ufite power ashobora kuza kubwira ati muhagarika iki kiganiro kamwe utenyamaze buranye afite right kanamwereka ibipapuro nibiturutse mu ijuru byuko yemerewe gukora iki kiganiro agahita abwira ati ngwaye iminota 5 agahita yigendera akatsi imodoka yakagenda
nyuma y'iminota 5 yakubwiraga koko cyangwa nitaranuzurwe tugihagarika hagataza abandi bamagarika ko niyo yaba ari umuyaga biguteye nge sinita kukibi gusa abafite ubushobozi bwo gutuma ikintu yashatse ko gikoreka kibo uwo muntu afite power pe ee bitandukanye no na influence kugira ngo rukore politiki ugomba kufite influence and power ariko cyane cyane power ubushobozi bwo gutuma nyine ferro blue rapruwe ero bontan gutuma ikintu kibaho kandi ugatera nihumure ushobaga sinzi ukuntu nari numvise bijemo mukuru nubwango rero bari abantu iriya njyanama reka iriya njyanama reka bayihagarike nta power yari ifite power yo kugira ikintu ikora muri iriya rutsiro kabiri ntago bari bafite good intention cyangwa se teamwork ntago bari bafite gukorana kw'inzego no kugira full control kuko buriya politics is about power image and control power image and control appearance uko garagara appearance politique ijera uko ibintu bigaragara icya kabiri uko ibintu bigaragara si ntago bari abari ari ukuri ari kugomba kubijera donc ugomba kubijera ku buryo public rifata nk'ukuri iyo wageze ku rwego umuntu ngo w'umuturage uraho ngo wafonze kampani itari ngo yari sanzwe gukora sous-traitance ngo agatsindira ikirombe yamara kugitsindira gavana ati musubiremo iki kintu mukazakimusubiza nanone mutakosoye inenge yari irimo biba bigaragara ko mutanashoboye kuyobora kubagumisha bari kuba bari guhemukira abanyarwanda turi muri demokrasi consensuelle abantu bari bameze nk'abari gutererana amashoti na gavana none se ubwo ari gavana niyo njyanama n'indi uba hejuru yundi pana niwe rero kugira tubimeze nka nwa ngo hitu nabonamo ikintu kivuga ngo ntago bakoranaga n'inzego ziri hejuru yabo kabiri ntago gavana yababwiye ngo uyu mwanzuro musubizeyo ahubutse none se bari bananiye kugenda bakicarana na gavana akabafasha guha ibintu umurongo ujya kubera bo inda yabo tumbo mbere bumvaga oya rwose gavana ariko nanone bagomba gutekereza gavana ntago yaturutse mu kirere ngahubukagwe hano kabiri iyo utabasha gupima ikirere ngo umenye deep state yahuri wenda gavana ushatse kumuvuguruza ariko suramuvuguruza at least byibuze unazi nimba deep state temeranya nawe yaho ngahuri niho ndi kuvuga se buriya bari abantu bazi na makuru batari bafite ni uguhuza kwabo ni imbaraga nke ni igihe umuntu amara gufata umushahara akagerekaho ayo nyine yagiye akura muri izo nduruburi yamara guhaga akanibagirwa ninde ufite imbaraga doko ari ukuntu umuntu amara kurya konti yajeho miliyoni 70% noneho kubera ko wenda we yavuye mu buzima bwo hasi atarazi ko azatunga miliyoni 100 agatangira gutekereza yuko ahari ibintu byose biri mu kuboko kwe hano ntatangire kureba ngo harya noneho rimwe na rimwe agatanya no munwe yaravuze ngo so trompette mais messe diabolique de persévérer dans les erreurs agatanya no gufunga umutwe no mu makosa wamubaza mu buryo bw'amategeko ariko turabera nini bajya mu rukiko tuzabagaragura buriya none n'abacamanza n'iki n'iki buriya n'abantu bacu niba naburana bizaba umunyuzo ntaga ikibazo ni igihugu ntago kirangiriraho ngaho hari abareba bakarenza ingohe ibyo byose uri kubeshyabeshyamo abantu so mu by'ukuri rero hariya ngende ikona n'icyo kintu ubango bumvaga amafaranga menshi ari mu mucanga bashaka gukora inyanga rituma azajya aruhukira mu mifuka yabo kandi bitumaze kubona abantu henshi manza harya ni muri RBC niho naho habugaragaye umukozi akaba ari umukozi stira akaba ari na watsindiye isoko rya miri yari cyangwa se miliyoni 100 tazi tugasanga nyine ibyo bintu birimo maguye ukabona ko ibyo bintu bitari mukuri ukurikije se ukurikije turebe wenda katurebe nk'ukuntu ibyabaye nibyo ntago bari bashoboye kuyobora akarere ntago bari bashoboye gukorera mu nyungu z'abaturage no
kureba ibyo bikorwa by'iterambere n'ubucuruzi ko bwakorwa bavanyemo akaboko kabo ahubwo bagafasha abari ababirimo kubikora neza no mu mucyo. Ikindi gukorana n'inzego ntago bari bakibikozwa cyane byari bigihari. Rero kira uriya niwo mwanzuro wari ushobotse cyase wari ukwiriye kugira ngo haza andi maraso mashya y'abantu batari bwivange mu bucuruzi bw'umucanga, y'abantu batari bugongane n'inzego, kuko ntago wambwira ngo gavana kubwiye bwa mbere ngo mu iki kintu mu gihumurongo ukakigarura ari kwa kundi n'ubundi mu buyobozi abarindi message message ahubwo bi cyane. Donc message yo kutumva icyo abakuru bakubwira kandi wenda byanakabayeho ari kuvuga ukuri no mukuri none ko waruzi ko harimo akanyanga ko katabamo ngo ujye bari bwo kukarimo none hejo bakabagwabwiye ati bihumurongo wahise uvuga uti ibi bintu mu nyine mukabikosora ko amanyanga bari mu amuhaze kuko iki si igihugu gifata ikosa rimwe ngo gihita gisesa njyanama ari uko dukora njyanama z'inyinshi ziba zarashize. So byanga bikunda nuko bakomeje guhangana bagakomeza ku ukabakabwira abana ati ibi bintu mu bihundi murongo ubwo ni nko kubwira imvugo y'ikinyabupfura ivuga ati amanyanga arimo turayazi kandi dushaka gakomeza. Ya so none bakavuga bati none ngo bari banakoze ngo societe ngo yitwa ngo reserviste none se mugiye kujyamo niyitirira inzego se mugiye kwiyita ba reserviste abaturage bose niyumva ngo naba reserviste ngo nizavu umwana none se uretse kuba babishyize mu yindi nyito reserve n'aba reserviste zindi iryo jambo waritandukanye muhindutse reserve se gute. Ya apotre reka duse nk'abagana ku musozo w'ikiganiro ariko ari ikintu kimwe numva nshaka ko wakomozaho nk'umuntu umusesenguzi unakurikira numva hari ibintu byinshi uvuze aho ibintu babyaguye ubwambuzi bushukana urabona ijambo aruvuze ngo njyana ama zose zaba zara agakosa kamwe bahita bajyana njyana none njyana amazu utundi turere urabona zikwiye gukura somo ki muri kira kintu cyabaye kuri njyanama yo muri Rutsiro. Isomo rya mbere njyanama nizikorere mu nyungu z'abaturage, iterambere ry'abaturage n'imibereho myiza y'abaturage ariho bashyira imbaraga aho gushyira imbaraga mu bucuruzi. Ntago njyanama ari inzira yo kugira ngo mukore magendo mwagize regare cyangwa se ibyakozwe mu buryo buri legale ariko mubikore mu manyanga mwikubira mwigwiza ntagari bwo buryo njyanama nizikore zikore zikorera abaturage zikore zitijandika mu manyanga n'amamaguye kandi zige kubaha igihe ubuyobozi bwo hejuru hari umurongo buri guha ibintu kuko twemere yuko gavana abagavana bari batanu mu gihugu gavana aba yarashyizweho na president iyo rero atangiye kubwira ati ibi bintu musigeho mwarangiza mwe mutoya twakanaka arimo akacu wagira ngo niko nabyita kuko sinzi ikiri kugutera iyo audacity dogo kugushira amanga kwawe ko kudakorana n'inzego kuko ubuyobozi bwacu bimwe mu bituma tugera ku mihigo tuma tugera ku ntego cyangwa se no kwesa imihigo cyangwa no kugera ku bintu binini ni ugukorana kw'inzego. Aho perezida yigeze no kuvuga ati hari umuntu nzi muri ministeri ntibavugana ukabona ko atabishaka rwose kuko ibi bidufite nitwabigeraho usanga uyu wicaranye n'uyu nguyu barwanyana umwe amwima dosiye umwe ari ku muhima umwe avuga tuzico ndico undi avuga tuziko naje ibyo byose ni ibintu rero njyanama nizifatireho umurongo wo kuvuga ngo njyanama babe njyanama nyine bajya inama kandi zungura abaturage kandi bamenye ko ibyungura abaturage ni ibikozwe mu murongo wo guhuza cyangwa se no kutabusanya cyangwa se kudahangana kw'inzego cyane cyane urwego n'ururi hejuru hari kudahangana n'urwego muri kuri abo mukorana njyanama mugahuza
manza cyo bari bagishobye ariko bahuriza mu gukora amanyanga bahuriza mu guhombya abaturage hari uguhuza kw'abakorana ariko nanone hari no guhuza n'umurongo bahabwa n'ubuyobozi bari hejuru ibyo ngibyo buri muyobozi wese yarakwiye kubigira cyangwa se kubyiyumvamo no kubyishakamo none ukane no guhuza n'inzego ziri hasi yawe abakagari abimirenge ubuse nimba bari bari muri ziri andruburina na nizo maguye uno wasanga n'utugari twawo twara baragendesheje ushobora gusanga ari byapfuye mu tugari kuko bategereje ko babaho umurongo w'ibintu runaka basanga bibereye mu mucanga basanga bibereye mu kubwira kanaka ajya kurega ikindi byagaragaraga ari kunumvishe umuntu umwe ari kuvuga na TV hariya wango uriya muntu yageze ajya kurega mu rukiko ntaguri umunyapolitike mwiza nimba ugezaho umuturage ajya kurega mu rukiko kana gutsinda ibyo ngibyo nkuko nakubwiye ngo ntago turi ubwongereza wakabaye wari ufite ya power ituma bitagira ku rwego yibwirije ari jamu nkunda mu Rwanda ryitwa ngo yibwirije so niba utafite izo mbaraga zituma umuturage yibwiriza akakurikiza umurongo ngenderwaho nta nugushoboye kuyobora nyine byakujabutse birenze control yawe it's politics is about power it's about the appearance it's about control have no power you are not good at managing appearances then nta control y'ibintu so byukuri kiba gisigaye nkuko ibyo bintu biguca mu myanya y'intoki ntago uyoboye twa gushiduka ibintu n'umucanga abanyeko ngo basigaye baza kwitwarara ku mutwe n'uwa ngo ntago ukibishoboye niho rero babandikira bavuga ati inshingano zarabananiye cyangwa se mwatatiye cyangwa se mwa ako uyu mugabo kuyobora karere mu buryo bw'agateganyo uyu mugabo hari icyo umuzi hora ko nakohoze niba kwigeze kwa nzego za karere mbere uya kuba yarabaye vice mayor ya Rulindo nibigaragara yuko bamubonyemo ubushobozi yari no muri ministeri y'ubutegetsi bw'igihugu no ko hamuvana bamujyana muri Minaroke bakamuha inshingano ntago bari bamusubije inyuma bari bamuzamuye bari babonye ko donu numwe mu bahanga igihugu yari umuyobozi mukuru ushinzwe igenamigambi n'igenzura bikorwa muri ministeri y'ubutegetsi bw'igihugu so urumva rero kuvana ntagara abantu bose bava ku vice mayor ngo babajyane gushingwa inshingano nk'izo ngizo muri ministeri nkiriya ikomeye bakagwa muri inshingano zikomeye urumva ko rero ntagara umuntu muto nubwo rimwe na rimwe we agiye hariya kugira ngo abe ahari mu gihe bategereje amatora yakorwe nkuko nanone no muri aya matora bamutora gakomerezaho bijyanye n'igihari bijyanye n'icyo ashoboye ariko yaba ari ukuhamara icyo gihe gitoya yaba ari ukuhaguma nimba yarabaye vice mayor economic wa Rulindo akavana umucyo azamuwe ni ukuvuga ngo inzego z'ibanze arazimenyereye kandi ubwo yazikoragamo ntiyagawe so mu by'ukuri rero cyane cyane ko nimba yaranavuye aho ngaho akajya gukora hejuru azi gukorana n'inzego zo hejuru rero ni nerema nziza nubwo nanone ntagarere imwe ikenewe kuko izaseshwe CRM imwe rero biba bibaye nyine ngo n'ahandi naho kandi kuko ndagira ngo mbibateguze turi 2023 manda barimo izagera 2026 ariko bizajya kugera 2025 ahasigayemo mbarwa ibyo byo n'abandi buri wese yigenzure mu zindi njyanama z'umutwe zindi njyanama n'abandi bameya bigenzure hari yazaza turu niba ari ngo bari bayita ngo ni za turu di Rwanda niba ari iki hari igihe hazaza buriya twemanza twarabanjije kuri ba Kambogo n'abandi ariko hari igihe bizaza ubwo ni Rutsiro hazagera n'ahandi bigere n'ahandi bizajya kugera 2025 hasigayemo abakozi nyabakozi reka utubareho tunasoreza rero ngushimire cyane kuba watuganirije ibintu bitatu by'ingenzi ubwo abadukurikiye ari byinshi bakuyemo reka mbasabe mwe mudukurikiye mukande subscribe wakoze cyane Apotre Mutabazi Kabarira mwakoze nawe.